Neza abakunzi banjye, mbanje kubasuhuza. Nje kuvuga rino jambo rikomeye cyane ku babyeyi bakuze, abapapa cyangwa abamama. Bivuze ngo nimba uri umwana, ikomereze wirebe ino video, kuko izi nama cyangwa aya magambo arareba abantu bakuru cyane. Ya twakomeje. Umubyeyi w'umupapa ava mu rugo iwiwe akahava nta n'akawunga atanze, bakamubwira ko inyanya zashize n'amavuta yashize n'umunyu, yarangiza akigira nyoni nyinshi, akigira nk'aho ibyo ngibyo bitamureba, agahunga inshingano, agahita yigira ku kabari. Please muntege amatwi, si ukubasebya, ibi ngibi bimaze iminsi mbyumva kandi ibyo biranambabaza. Njya kubivuga nk'uku nguku ngira ngo abandi bantu bameze nkamwe bazi bazabasha kubona ino video bazikosore. Donc twagiye. Umupapa akajya ku kabari akahasanga indaya, indaya ikamwituniraho, yamara kumwituniraho ikamubwira ngo "Ndashaka icyo kunywa." Ako kanya uwo mupapa agahita agenda akagura icyo kunywa, akamugurira byeri, akamugurira Knowless, ibyuma, inzoga zihenze byatari, akazimugurira, kandi avuye mu rugo abwiye umugore ko nta mafaranga afite, nta n'ikintu na kimwe mu mufuka kirimo, ngo bategereze, ngo bihangane. Umugore ukamugurira byeri ari indaya, akazinywa, yarangiza kuzinywa akakubwira ngo "Mva wa mutware we," ngo "ntabwo kunywa gusa bihagije," ngo "gereranya," ngo "ngurire," ngo "n'inusu y'inyama hariya bayishyire hariya bayiteke," ngo "nawe nyirye." Uwo mugabo koko akayigura, uri kumva, uwo mugore akayirya, umwana we nawe agahita aza agahita amubwira ngo "Umva mama, nanjye ndashaka biswi n'irindazi." Umugabo agahita agenda akabigura. Wibuke neza ko mu rugo iwe yasize nta kintu na kimwe gihari, uri kumva, agiye kugurira indaya inzoga n'ibyirya, agiye kwinezeza, kandi nyamara afite abana mu rugo iwe banywa n'igikoma kidafite isukari, yanze kuyigura, ariko uwo mugore yaririye ubuntu. Please mwabagabo mwe, mureke uburaya, mureke guheheta, mureke uburaya. Bivuze ngo ibi ngibi ngiye mbivuga bimaze kungera ahantu, bimaze kungera aha ngaha, biba birimo biranambabaza cyane. Noneho ndakwinginze, ndakwinginze, wowe urebye kano kavidewo ukaba ufite imyumvire imeze nk'iy'uwo muntu maze kuvuga, gerageza wihane kandi uhindure imyitwarire. Ikindi, ndakwinginze, ndakwinginze, njye ntago ntegeka, ndasaba. Mfite YouTube channel yanjye yitwa Yewe Yewe TV. Wandika Yewe ugashyiramo akanya, ukandika nanone Yewe ugashyiramo akanya, ukandika TV nabwo washyizemo akanya. Wibuke kunkorera subscribe, munshyigikire please, ndabasabye. Hanyuma tujye tubana kabisa. Niba na ngombwa ukore share, uraba ukoze. Imana ibahereza umugisha mwinshi utagabanyije. Ciao ciao, ndabakunda kandi mbazanira ibintu byiza cyane. Ciao ciao, Imana ibahereza umugisha.